Byandikiwe Abaginga, ibice 4, umurongo wa 5, umutwe w'amagambo uravuga ngo "Inzira y'umusaraba ya The Ben". Nuko ubwo The Ben yari kumwe n'abigishwa be Kevin Kade, Element na The Cat, aba bose yarabafasha abajyana ku musozi gusenga. Maze ubwo The Ben atangira gusenga, muri ako kanya haza igitero cy'inkeragutabara kigenda kigana aho The Ben yari ari. Nuko muri uwo mwanya Sikayiti wa Bagahe yegera The Ben amusoma ku gahanga, maze uwo mwanya The Ben ahita amenya ko Sikayitu amugambaniye. Nuko arahindukira mu kajwi gatuje ati: "Urwego rwawe ndarubonye." Maze inkeragutabara zihera ko ziramufata zimujyana gucibwa urubanza. Muri icyo gihe hariho umucamanza wariye karungu w'umucuyi witwaga Posiyo Muyoboke. Abonye bamuzaniye The Ben, arababaza ati: "Ese ni iki gitumye munzanira The Ben iri joro?" Abari aho bose basakuriza rimwe bati: "Yigize umwami wa entertainment." Bati: "Kandi yavuze ko yasenya 155 AM ngo akayubaka mu minsi 3." Maze kuko abantu bose bashakaga ko The Ben abambwa, Posiyo Pilato aka Muyoboke, kuko ari nta kundi yari kubigenza, yafashe amazi ayakaraba mu ntoki, aravuga ati: "Dore The Ben ndamukarabye, career y'umuziki ntizambazwe." Yongeraho ati: "Ngaho nimugende mumukorere icyo mushaka." Nuko muri ako kanya The Ben bamukuramo amasogisi, batangira kumukubita inkonji na njonogo, bamuhekesha umusaraba, bamwambika ikamba ry'ishanga mu mutwe, bamujyana ku musozi wa Rebero, bamubamba hagati y'ibisambo bibiri. Maze ku isaha ya 9 The Ben ku musaraba arararama, areba mu ijuru, avuga n'ijwi rirenga ati: "Data, Data, ubugingo bwanjye mbushyize muri PlayStation." Amaze kuvuga ayo magambo yubika umutwe, umutima uraca. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Shimira Imana.